Atagenda bo nyangana kumuba ku ruhande kumukinisha nyine kugira nawe yumve ko mbese ari umuntu nk'abandi ubwo urumva nirinda kumubabaza nirinda ku mbese kutamwereka ko ari uw'agaciro nk'abandi kandi bikanamushimisha. Yes, hari ijambo twigeze kumva rikomeye cyane ngo yaba yaravuze, sinzi ukuntu yarivuze, sinzi niba wari mubaza akarisubiramo. Yaba yarakubwiye ngo iki? Bo nawe ubwe yarisubiramo ariko rimwe naramukinishije nyine ubwo hageze nyuma arambwira ngo nko ntumva bitangiye kuza ngo mbaye ngize nk'amahirwe yo kumenya kugenda nyine nkagenda nk'abandi naza kugurira imodoka. Ariko reka mbanze mbimubaze numve kabivuga. Turashaka abisubiremo twumve. Mbega bahati andi bahati ni baraka. Baraka wasubiramo iryo jambo? Eh, sanku tubwira wabwiye guki yomba wawe? Yomba. Kumwe n'umunyamakuru wa Kingsway TV Jean-Marie Vianney Kwitonda. Uyu munsi ntago turajya kure y'ibisanzwe dusanzwe dukora. Ubu ngubu twatembereye mu kirere cy'akasonga nk'uko bisanzwe. Turi kugenda tubagezaho amakuru aryoshye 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 cyane. Wongera ubyumve ngo aryoshye. Wibuke gukora subscribe ukanda like kandi nibikuryohera ukande na share kugira ngo bisangize n'abandi kugira ngo ubwo video yacu zayisoka igi bageraho ku buryo bwihuse cyane. Karibu mu kiganiro bakunze ba Kingsway TV. Abanyamakuru ba Kingsway TV tuba tuzenguruka ngo bisanzwe mu duce dutandukanye tugize kano gace kacu tugenda tuganira n'abantu batandukanye kugira ngo tuganire kuri situation runaka cyangwa se ikibazo runaka cyaba gihari batubwire uko babibona. So uyu munsi twagusuye rero wabanza ukatwibwira ukatubwira n'amazina yawe. Amazina yanjye banyita Umwana Sara. Umwana Sara. Nanjye nitwa Jean-Marie Vianney Kwitonda uwo tugiye gukora na kino kiganiro. Urakoze cyane kuduha ikaze. Namwe mwakoze kuza. Okay. Mu busanzwe mu buzima waba ufite nk'imyaka ingahe niba nta kibazo kuyivuga? Imyaka nifite imyaka 32. Imyaka 32. Waba ufite umutware n'abana? Nafite abana ariko nta mutware. Ufite abana nta mutware. Umutware yaba hari ahantu ari cyangwa yaba yarasinziriye ko mu buzima bibaho? Sinamenya kubera yuko ntago kare ndi umutuze w'ino muri Uganda ndi umutuze wa Congo ariko kuva muri Congo ntago naje nawe twaraburanye nyine gutyo nk'uko uzi ubuzima bwa Congo bw'intambara. Mbega intambara yarabatanyije uko yagiye n'uko wagiye ntago namwe ntago nawe wabasha kwisobanura uza kwisanga uri hano nawe ubwo niyo mpamvu utazi aho ari. Sasa ukimara kugera ahangaha hari ikibazo gihita kiza mu mitwe ya buri muntu. Mbega waba umaze igihe kingana iki hano? Hano maze imyaka 9. Imyaka 9 yose mu buhungiro. Ufite abana bangahe? Ufite abana 6. Umwana mukuru cyangwa se umukurikira gutyo bagiye bafite imyaka ingana iki? Mbega barutanwa gute? Uwa mbere afite imyaka 13, ukurikiraho no uwa mbere afite 15, ukurikiraho hari uyu nguyu nyine utagenda afite 12, n'undi ukurikiyeho afite 11, ukurikiyeho afite 9, then abandi bato umwe afite 6 undi 5. Abo bose ukabasha kubarera ukabashakira n'ibibatunga nk'umuntu w'umumama ukabishobora rwose nta kibazo? Ya ni ukubishakiriza nyine nk'uko bisanzwe ntacyo gukora. Cyane cyane ko turi kubonamo harimo n'uyu nguyu ubona ufite ikibazo runaka mu buzima bibaho watubwira yaba yitwa nde? Waba waragerageje kumwita izina? Ya amazina yari afite bamwita Baraka Daniel. Baraka? Baraka Daniel. Baraka Daniel. Yaba abizi ko ariko yitwa ku buryo umuhamagaye abasha kubyumva akitaba? Ya arabizi ni umuhamagaye akwitaba. Tugerageje kumuhamagara yasubiza. Baraka? Wange. Baraka? Wange. Abari amasiko. Mugowe. Ehe.
arashimishije cyane urikumva yuko abasha no kubivuga neza buragiye ntago nari bwa byumvishe neza ariko ni ikintu cyiza cyane none turi kubona abana bameze gutya mu buzima busanzwe bibaho mama urabizi waba ari uyu gusa ufite ikintu kibazo cyangwa abandi bo nibazima nta kibazo abandi bo nibazima nta kibazo ibabasha kwiga ubasha kuvuga ubasha kuganira bagakina n'abandi bana yeah ubwo ro habaye ikibazo uyu nguye nawe akavuka ni ibyishimo ni impano Imana itanga tugomba kwakira byose ibyo Imana iduhaye ese mu buzima busanzwe umwana ubasha kubona ni gihe kimushimisha ni gihe kimubabaza nk'umubyeyi we ubasha kumukurikiranira hafi ubasha kumenya ubuzima bwa buri munsi wabasha kutubwira ya cyane cyane ikintu kimushimisha we abashaka ajye ku ishuri yigane n'abandi afite ishyaka ryo kujya ku ishuri yakigana n'abandi bana yari byarari fite ishyaka ryo kujya kwiga n'abandi ariko ikibazo amashuri ariho ntago amwemerera mbega amashuri ariho impamvu uvuga ko atamwemerera ni nk'iyihe nyine kubera atameze nk'abandi kubera atameze nk'abandi iyo uvuze ngo kubera atameze nk'abandi ubushaka kuvuga iki no hari haho namujyanye ku mashuri kujya kwiga ngezeyo madamu waharambwe ngo ntago byashoboka kubera icyambere ngo nta mawese yabo bafite nta mwarimu bafite ibintu nk'ibyo so nawe bikamutera kuba yigunga atameze nk'abandi mbega impamvu yatumye batamwakira nuko uburyo ameze atameze nk'abandi bana ntago babasha kumukurikirana ku buryo bworoshye babashe kumugenera ibintu byamufasha byose kugira ngo n'amasomo ye agende neza ariko ubona ubashije kugeza ku kigo cyabasha kumufasha byose ubona yabishobora akiga yabishobora abonye umwarimu wamwigisha neza yabonye umwarimu wamwigisha neza none afite nk'imyaka ingahe afite 12 nawoze nkubaza kuva kare mbega nk'umubyeyi umukurikirana akamukurikirana ubuzima bwe bwa buri munsi uhora uri hafi sa ubona ni nk'igiki munezeza cyangwa n'igiki ashobora guhura nacyo kikamubabaza cyane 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 ibintu bimunezeza nyine abashaka ngo yicare na bagenzi be akine na bagenzi be n'abarimo kurya arye na bagenzi be ntago abashaka ngo arye wenyine nangwa se ngo ahore wenyine ibyo ni byo bimunezeza hari ikintu kijya kimubabaza ukabona kiramubabaje ku buryo nawe uvuga ati ndabimenye nk'umubyeyi we ababajwe na kino yeah hari ubwo mbimenye hari ubwo asaba nk'ikintu nyine bamubwira ngo ntacyo ukabona arababaye abasha kukivuga mu izina yeah azi kuvuga neza rwose kuvuga nyine nkanjye mumenyereye nangwa se abandi bamumenyereye barabyumva ukabasha kumva ibyo ari kuvuga ukamenya ibyo ashaka nk'umubyeyi ukabikemura noneho turi kubona nk'ubu ngubu mu buzima busanzwe abana bakenera isuku y'ababyeyi bagakenera kwitabwaho mbega nk'uyu mwana uri kubona nka hano yicaye cyangwa se isuku yo kujya kuri toilette isuku y'ibyo kwambara no ku mubiri mbega ubasha kuyimanajinga gute ese hari ibintu bimwe na bimwe yashobora nko gukaraba n'ibiki cyangwa ni wowe byose ubigena ukabikurikirana gukaraba ko mpaka ninjye mukarabya cyangwa se ubundi mukobwa wakurikira deni kujya nko kwiyamba nyine kuri toilette aravuga ukamujyana yabasha kuvuga ati ndashaka kujya kubwiherero mukamutwara cyangwa mu kuri wiwe ese ni umukobwa n'umuhungu twibaje gukubaza n'umuhungu n'umuhungu ubona se iyo akenshi ababyeyi bakoreye surprise abana bakunze kubona abana bahise bishima cyane hari nawe iyo mentalite afite yo kumenya ngo mama nkoreye surprise runaka reka nishime kuko iyo yishimiye nawe nyekana nawe urishima yeah ni nk'iyihe watubwiye hari n'ubwo ugenda nyine wamugurira nk'ikintu ukakimuhereza kwishima byarishima pe kandi ukabibona ko yishimye nangwa se yakubwira ngo ndenda nka kino wakimuha akishima akishima ukabona amerewe neza kandi nk'umubyeyi ukishima ese ntago ari buri muntu wese wagize kugira gutya ngo abyare umwana umeze uku nguku nawe byanze bikunze hari igihe ugera ugatekereza ukavuga ati ngize ubufasha runaka nk'uko ugeze kudusobanura uti kwiga byabaye ikibazo ngize ubufasha runaka nkabona uburyo umwana wanjye yagera ku ishuri byanshimisha wasaba nk'iki kuko byanze bikunze hari abantu benshi badukurikiye kuri King's Way TV bashobora gutanga ubufasha bashobora kugira ibitekerezo bashyiraho mbega ari nk'ayo wabasaba nk'iki muri rusange byari nk'anjye cya mbere cyo nabasaba ni ubuvuzi ubundi bashobora kuba bagira nk'uko bagira ubundi nk'uko bamuvura ubundi ni kese agakira akaba nk'abandi hari aho waba waragerageje kumuvuza kugira ngo ubone niba yasubira yagira ubundi bwenge burenze kubwo yaba afite cyangwa se abe yabasha kuba afite birenze uko ameze ubu ngubu
Nje naragerageje nyine amafaranga yo nari mfite aho yashire niho narekereye aho. Ariko buno mbonye nka yane nangwa se nkabona umuntu wabimfashamo nje ndacyafite icyizere ko yakira. Noneho ku kigendanye n'amasomo uti mbonye aho bamfasha kujya kwiga. Yeah, mbonye aho bamfasha naho kwiga n'ubuvuzi nk'ibintu nk'ibyo ni byiza cyane kandi nawe arabishaka. Mbese nka wa mwarimu wigeze kukwangira akavuga ati uyu mwana ntago twamwakira kubera ameze gutya atameze nk'abandi yaba hari inama yakugiriye cyangwa se akaba hari ahantu yaba yarakweretse wabasha kujya kuko byanze bikunze niba yaraguhakaniye ariko hari ubundi bufasha ashobora kuba yaraguhaye cyangwa iyindi nama yaba yarakunguye hari icyo yaba yarakubwiyeho no we yarambwiye ngo nyine ishuri ryabo ntago ryemera abana nk'aba ngo ahubwo uzagenda ubaze ishuri ryaba ryemera abana nk'aba kugira ngo babakire bige ubwo nanjye hanyuma uraza wabaragerageje kugikoraho cyangwa warahabuze nawe urituriza ya naragerageje kuhabaza ariko nsanga nyine ayo mashuri ari expensive cyane ntashobora ngiye kubishobora n'abandi bana bato bariho n'abakuru bariho ntabishobora mbega ayo mashuri arahenze cyane ya bagiye bagusaba nk'amafaranga ngahe kugira ngo babashe kuba bamwakira nta nubwo nabajije kuba ariko nabonye nimbaza nabo mfite abandi n'uyu nguyu ntabishobora mbega n'abandi bahari watubwiye ni bangahe ubwo hasi inyuma y'inguyu hariyo batanu n'uyu wa gatandatu n'uwa gatandatu nuko avuga uti ntago nabasha kumanajinga aba bana bangaye batanu n'uyu wa gatandatu bose ngo bige kandi ayo masomo yiwe ahenze cyane so uyu ntago nashobora kugira ngo mushyire muri ayo masomo already agiyemo no kujya mu boarding ayo mafaranga ntayo nabona kandi nabwo abaye yo kuguma bamujyana bamugarura nabwiye transport ntago nayishobora no mu buzima busanzwe ni nk'akahe kazi waba ukora kugira ngo ubone ibitunga abo bana ndetse n'uyu nguyu mbega ubuzima bubashe kugenda neza ni ugushakiriza tu ni nk'akahe kazi waba ugerageza gukora kugira ngo ubashe kwitunga nk'umubyeyi udafite umugabo ku ruhande udafite umugabo mu rugo iwe ukabasha kwimanajinga byose ndabizi abamama babasha kubishobora ni bakeye mfite nyine akazi ko kubaga ubaga iki mbaga inyama y'ingurube ubona hari ikintu gusayidiraho mu bigendanye n'ubuzima bwawe bwa buri munsi mu myigire y'abana muri rusange mbega niko kazi konyine ufite ya niko kazi konyine ko mfite nyine ni ukugerageza mbega uragerageza ukabona ariko hari icyo bigufasha kirimo gato gato ntago ari cyane ariko kirimo nyine mbega muri rusange nuko ubuzima bumeze ese usibye kuba twabona umwana yicaye nk'ahantu hasi uri kubireba nta kandi kantu ushobora kuba waragerageje ku buryo yaba afite ubundi bufasha bumufasha kuba buri gihe atahora yicaye nk'ahantu hasi ko hari igihe umwana yicara hasi akaba yakura imbaraga se akaba yakura ubundi burwayi fulani so mbega nta tubona abandi bagiye bafite ubumuga runaka bafite utugare bafite ahandi hantu baba bari heza nta kuntu waba warageragejwe waramushakiye ahantu byibuza yajya aba ari hatari hano hasi kugira ngo isuku ye ibashe kuba ya ya afite akawirukeya ko aragafite ariko hari umuganga wambwiye ntago ari byiza kamumenyereza buri munsi kuba akicayemo kubera abaye akicayemo buri munsi ntago yaba active kugira ngo nawe ahaguruke agende mbega akawirukeya waba waragakuye hari haba akamayeho kuigira kuhigira UNCL barakaguhaye mbega wari wabagejeje ikibazo cye cyangwa baragutembereye baravuga bati reka turebe na nk'uko ubona abanyamakuru ba King Sway TV bagutembereye nabo baba baragize ishyaka nk'iryo ngiryo bakagutembera bakakubaza ku kibazo cy'umwana wawe ukabasha kuba baguhana ko kawiriceye kugira ngo umwana abashe kuba yagira ubuzima bwiza ya bacagaho nyine bakamubona ubwo nyine nyuma nabo bibazanira kugira ngo mpaka baze bambaze umwana ameze ate ibiki ndababwira ubwo mbabwiye nabo babona agakwiriye barakanzanira ariko umuganga umwe arambwira ati ntuka ni umumenyereza cyane kuguma akajyamo ni amakosa sometimes akajyamo ariko iyindi minsi ntakajyamo cyane kubera nakamenyera ariya maguru nta kuntu azagororoka kureka umumenyereza no guma atemberamo n'amaguru cyangwa na muno hakababara kugira ngo ejo nawe bimutere ishaka kugira ngo agende so akicayemo cyane yateta nano ntagushaka umwana atete ateta ariko sometimes nyine yumutetesheje cyane aribagirwa aribagirwa ariko asa n'utwumvise kubera ko dushobora kuba tuvuze ikintu ashobora kuba yumvise mbonye yishi ari kumva ururimi rw'igiswahili akumva n'ikinyarwanda n'ikinyabwishi aracyumva byose arabyumva none si ubona umwana afite iyo mentalite yo kubasha kumva indimi bakaba barakubwiye
ko hari ibindi bigo ashobora kujya kwigaho wowe ntushobora kuba warateye intambwe ukagenda ukaba wabaza ahantu ushobora kuba wabonera ubundi bufasha kugira ngo umwana abashe kuba yajya ku ishuri kuko tudakoresheje iyo mentalite afite ubanza hari nayo ishobora gusubira ya naragiye nyine hariho ahantu batangaga ubufasha bambwira ngo ni masindi niho bajyanaga abana kwigira bano abayonisera ehe kiriho ehe kitari yagenda Then uyu nguyu baravuga ngo no ntago byashoboka kubera yuko mbere yarameze nabi kurusha hano baravuga ngo ntago byashoboka kiba gishaka umuntu wo kumuterura kumujyana ku wese ibintu nk'ibyo ngibyo ibintu birebire so baba bashaka uriya w'ikirema ariko ashobora kwihagurutsa akijyana ku butoyi akigarura so uravuze ngo mbere yarameze nabi kurusha hangaha ni igiki waba warakoze kugira ngo habe harabayeho improvement yiyongere abatameze uko yarameze seme wasobanura mbere yarameze ate bibi kurenza uko ubu ngubu ameze uyu munsi ya mbere nyina ntago yicara guko yicaye gutyo ariko ngezeho nyina nkaguma mukoresha exercises bega ni exercises wagiye umukoresha nk'umama kandi ukabishobora se ni we wabara imikoreshaga cyangwa n'undi muntu washatse ku ruhande ufite psychology nk'iyo kugira ngo ajye abimukoresha munganga yarabinyigishije Namujyanye ho mu munsi umwe munganga arambwira ati uyu mwana nubwo amuzana hano ibyo twamukorera nawe mu rugo wabishobora kubikora so wanyigisha uko naguma mbimukorera ubwo nanjye ndavuga kugira iyo ndimo guta umwanya w'ubusa abandi bo nsize mu rugo nabinza rishobora kubica mbwira umunganga abinyigisha neza ukuntu uko nabimukorera ndabyiga so urakoze cyane kuba watuganirije mbese hari wavuze uti mbonye ubufasha ko kujya ku masomo kuko birahenze cyane no kwigisha n'abandi bana bo nsanzwe mfite byangora cyane bitewe n'akazi nkora n'uburyo nshakisha mu buzima bwa buri munsi mbega hari nka aho ushobora kuba wasaba ubufasha cyangwa se ukaba waduhanga nimero yawe ya telefone kugira ngo hagize umuntu waba warakurikiranye kino kiganiro kuri King's Way TV wabasha gutanga ubufasha inama runaka abe yagira aho anyura adusaba cyangwa tuganiriza kugira ngo akugereho byoroshye Ya inomero nayibahereza. Mega ufite telefone? Ya telefone niyo ndayifite. Ni waduha nimero nta kibazo. Ndeka ndamaze nshake ntago nkize neza. Okay nta kibazo wayishakisha. Murakoze cyane. Baraka? Amakuru? Ni meza. Ese uzi kurya? Ibiryo ukunda ni ibihe? Ukunda biryo ki? Mukere umuceri muhogo na muhogo na nabirayi nabirayi urabirya ukumva biraryoshye bikagushimisha mbega mama uramukunda kubera iki mukunda cyane angurega avuze ngo iki nene mama uramukunda cyane kubera iki mukunda cyane Angulia kame. Nanago ndikumva icyashatse kuvuga. Umugurira ibiryo? So ndi kubona ya nimero bayizanye ushobora kuyidusomera nta kibazo niba wabashe kuyigeraho. Ni 0777 Then 4 3 9 5 Then 1 7 8 Wayisubiramo? Ni 0777 43 95 1 78 Gena nahoze ngira impungenge ko ashobora kuza ku wasi niyo mpamvu uri kubona yendi kumufata cyane wowe uramumenyera arakomeye mbega arakomeye ntago yagwa kubana nawezi ngo ntago arababara Mbese nk'abaturanyi muri rusange harabaje bagutemberera cyangwa abana uri kubona abana bashobora kuba bamukunda cyane simbizi uri kubona uburyo bamutemberera hari igihe bajya bakunda kuza kumutemberera bagakina ukabona arishimye yeah baramutembera bagakina neza cyane n'udukino bakunda gukina ni nk'utu ukabona aranezerewe cyane cyane hari nk'udupira abafite umupira akaguma baterera bakina ibintu nk'ibi mbega azi gufata agapira akaba yagatera gutya ntago agatera neza kare ariko aragafata ukabona kagafashe ariko kugira ngo agatere bikamugora ariko tu nubwo yagerageza ukabona arishimye numva ni ibintu bishimishije cyane kuko ni yindi ntera wumva yaba yarateye kugira ngo nawe muri we abyiyumvishe neza kuko usanga abafite ikibazo nk'ikingiki usanga bihebye sa ukora iki kugira ngo umwumvishe yuko nawe ari undi nk'abandi ndamwiyegereza
ndamwegereza deni nkabwira nabana bari abagenzi be nkabwira ngo mugume mumwegera kugira ngo nawamenye na wari umwana nyine mu bandi bese mu buzima bigendanye n'ibyo gusenga cyangwa se iby'imyemerere yaba avuga ati waramwigishije gusenga nk'uko abandi bana bigisha ababyeyi bigisha abana babo gusenga kugira ngo nawe nagera mu gihe wenda abandi barimo basenga nawe ubone yagize gute yaciye bugufi gusenga arasenga nubwo nyine yaba atabivuga neza ariko akwereka ko abishaka kandi nawe akavuga ati Mana nuzanyemerera nkagenda sinzi n'icyo nzaguha nawe yumva abishaka kubera afite na muyomba we hano ujye umwigisha nyine kugenda kugira ngo amukoreshe izo exercises yaramubwira ngo amusengere cyane umunsi wazagenda ngo nawe n'amafaranga azamugurira imodoka. Oh my god. Nawe arishimye ashobora kuba yabyumvise neza cyane rwose uri kubona yuko akeneye akantu gato kugira ngo gusa nawe aze ahagarare amere nkatwe akore ibintu byose kandi birashoboka twese dufatanyije mbese turi kubona umusore mugenzi wacu ahangaha hafa anga sinzi niba atuye hafa aha cyangwa se umusore watwegera tukaganira eh mbega muje muganira n'uyu mwana uko wenda ushobora kuba utuye hafa anga yes turaganira n'ikirenze nje ndi yomba ndi ankoe uri yomba onkre wiwe yes eh mbega birumvikana hari ubundi bushuti mufitanye kurenza abandi bantu bose mva burahaye rwose ha so watukira mu muri make ukavuga ati giye ndi kumwe nawe mbona bimeze bitya. Oya yondi kumwe nawe no muntu nsuzuma afite ubwenge mutwe urashitse neza bese kibazo ashobora kuba afite ni nkuko batagenda bo nyangana kumuba ku ruhande kumukinisha nyine kugira nawe yumve ko mbese ari umuntu nk'abandi ubwo urumva nirinda kumubabaza nirinda mbese kutamwereka ko ari uw'agaciro nk'abandi kandi ukana mushimisha yes hari ijambo twigeze kumva rikomeye cyane ngo yaba yaravuze sinzi ukuntu yarivuze sinzi niba warimubaza akarisubiramo yaba yarakubwiye ngo iki bo nawe ubwiye yarisubiramo ariko rimwe naramukinishije nyine ubwo hageze nyuma arambwira ngo nko ntumva bitangiye kuza ngo mbaye ngize nk'amahirwe yo kumenya kugenda nyine nkagenda nk'abandi naza kugurira imodoka ariko reka mbanze mbimubaze numve kabivuga turashaka abisubiremo twumve mbega bahati andi bahati ni baraka baraka wasubiramo iryo jambo eh sanku tubwira wabwiye guki yomba wawe yomba nka kambyaka ngagugura kamugugai ni ketembeaka ha uziya kamutugai mbega urabyiyumvamo cyane eh ko ti ni ketembeaka kabisa ntamuziya mukoga ni ibintu byiza cyane arabivuze kabisa ubwo ndumva nta nimpamvu yo kwirwa wowe ubisubiramo ati azakugurira yikugurira mbega ariko uba wamushimishije cyane kurenza abandi bana bo nta ubyumve urumva n'umuntu bese biba bisaba kumwitaho birenza mu bigendanye muri rusange abaturanyi abandi bana usibye wowe gusa abandi bantu bakuru babasha kumwegera bakaganira ubona bisanzwe cyane nkawe bo si cyane kuko nje bo ni umuntu umenyereye kandi manzi ikibazo afite ubwo urumva ni nje wihangana na mama we n'abanyamiryango bande tukumwitaho bo urumva nitwe tumuzi neza ubwo tuba tuzi ibyo ashaka tuba tuzi ibyo akunda ubwo nitwe twihangana kumwitaho akishima cyane kuruta uko yaba ari gukena n'abandi bana bo ku ruhande. Mama watubwiye yuko umugabo wawe mwamwana atandukanye kuriya ukaba warabashe kwisanga ahangaha gusa watubwiye abana ufite twibutse ufite bangahe batandatu hamwe na Baraka so ariko sinzi niba cyaba ari ikibazo cy'amatsiko uyu munsi twakubonye ushobora kuba hari urubuto hafi aho ngaho sinzi kandi watubwiye yuko umugabo ushaka kumwana atandukanye ese ni ibanga cyangwa se watubwira niba hari undi mwaba mwarashingiranye cyangwa se hari ukundi kuntu mutegura kubigenza ubundi bya bizaza nyuma ariko nyine karimo ya karimo turashima Imana cyane mama rero mwakoze kutuganiriza gusa ntago twabashije kumenya amazina yanyu nje ba Inter Steven Kaza ukaba uri onkere wa Baraka Daniel mwakoze cyane kuduha ikiganiro turabashimiye musigare neza kandi mugire amahoro murakoze nawe mama mwakoze cyane nawe mwakoze cyane kudusura mwakoze cyane Baraka wakoze cyane kuduha ikiganiro nawe Imana iguhe umugisha
Murakoze cyane.